grâce. Parce qu'elle n'est pas différemment mal. Yes, mbanje kubashimira kuzi ba Pilot Rwanda aho muherere mu cyose tandukanye zisi yose nkomeza kubifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nkomeza kubifuriza guhaha mu karonka mu byo mukora byose ni Pilot Rwanda nk'ibisanzwe tugira tubagezaho amakuru menshi abagiye atandukanye amakuru kandi abayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi yose abagenda cacara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda gira ngo gukomeze kumenya n'ahandi wasanga amakuru nkaya hatari kuri Pilot Rwanda komeza ubane natwe ukurikirana Pilot Rwanda ukanda subscribe ukanda like ukanda share inkuru ukayisangiza abandi n'abantu kababwira inshuti zanjye Pilot Rwanda radio channel igezweho hano mu gihugu cy'u Rwanda itugezaho amakuru y'imyidagaduro ndetse n'andi yose abahagera cicikana ndetse anacaracara hano mu gihugu cy'u Rwanda reka tureke kubatinda duhite twirasa ku ngingo yacu ikomeye cyane tugiye kuvugaho ngira ngo nkuko mwabibonye dutangira uriya mugore yagerageje kwica ubukwe bw'umugabo we babyaranye abana gusa batari barasezeranye imbere y'amategeko nago bari barasezeranye ariko umugore avuga byinshi ndetse n'impamvu yagerageje kwica ubukwe bw'uriya mugabo we batari barasezeranye doye ko babyaranye abana ariko akaza kumuta mu gihe bari bamaranye imyaka igera ku 9 iyi video rero yagicaracara abantu benshi barayibonye ariko nibamenye uko byarangiye ese hari abantu batari bazi niba uyu mugore yarishe ubukwe bugapfa ndetse kuko aka video kari kari kugenda gacaracara kari gato abantu benshi bibaje ese ubukwe bwarabaye cyangwa nibwabaye ese gitife yabyitwaye amate ese umugabo yabyitwaye amate ese umugore byarangiye bite yaje gufata umwana aramujugunya arigendera ese umugabo yasezeranye atera uyu mwana nkuko mubona yaramuteruye reka tubagezeho aya makuru yose dore ko uyu mugore yaje kubiva imuzi n'imuzingo akavuga ukuri kose akavuga uko byagenze ndetse n'icyabimuteye n'icyatubyagerageza kwica ubukwe bw'uwahoze ari umugabo we babanye imyaka igera ku 9 ariko akamusiga ndetse bari baranabyaranye abana icyabimuteye byose turaje tubagezeho gusa icyabaye nuko ubukwe bwarabaye bombi barashakanye rwose uriya mugabo n'uriya mugore bari bagiye gukora ubukwe byarangiye gitifu agerageje akora ibishoboka byose dore kuri ya mugore yavugaga ko umugabo we bakoze ubukwe ariko cyari kinyoma cyambaye ubusa ibyo byatumye mubaza umurenge bakuriye mu bukwe arabeshya gitifa amagara muri uwo murenge asanga abo bantu nibigeze basezeranira muri uwo murenge bituma rero gitifu afata umwanzuro wo gusezeranya abari baje gusezerana dore ko hari hashize igihe n'ubundi bitegura kurushingagira ngo murabizi mu murenge uko ibintu biba byifashe reka rero tubagezeho inkuru yose uko yakabaye ndetse n'uyu mugore tubabwire icyamuteye kuba yagerageza kwica ubukwe bw'uriya mugabo umugore witwa Manishimwe Marie Grace niko uriya mugore yitwa uherutse kugaragara mu mashusho ashyira umwana umugabo wari uri gusezerana mu murenge wa Mageragere ho mu karere ka Nyarugenge ni mu mujyi wa Kigali avuga ko ari se yavuze ko icyamuteye kubeshya ko basezeranye ari uko uyu mugabo yamutaye kandi agatwara imitungo bashabikanye mu gihe we ubu ari gusembera n'abana babyaranye Manishimwe Marie Grace yavuze ko yumvaga ibyo yakoze ari byo byashoboraga kuburiza misezerano uriya mugabo yari ari kugirana n'undi mugore bigatuma mutera umugongo akamutwara iyi mitungo nubwo byabaye iby'ubusa bagasezerana n'ubundi akayibura uyu mugore yavuze kandi ko afite abana yabyaranye n'uyu mugabo witwa Dusengimana Vincent bari bamaze imyaka igera kuri 9 ababana ubwo Manishimwe Marie Grace yajyanaga abana ku murenge yavuze ko uwo mugabo usanzwe ukora akazi k'ubucungagereza muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere ari umugabo basezeranye banabyaranye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere aba bombi
bari bagiye gusezeraniramo yabajije mu murenge Manishimwe avuga ko basezeraniyemo asanga batabizi afata icyemezo cyo gusezeranya uwo mugabo n'undi mugore bari biyemeje kubana mu kiganiro yagiranye na Ukwezi TV dukesha iyi nkuru Manishimwe y'imyaka 34 avuga ko yabeshyaga mu by'ukuri batasezeranye ahubwo ngo bari bamugiriye inama ko kuvuga ko basezeranye ari byo byahagarika uwo muhango avuga ko kandi ko uwo mugabo we bamaranye imyaka 9 kandi ngo imitungo bafite niwe wabigizemo uruhare rukomeye none ngo yatwawe n'undi mugore utarayiruhije Uyu mubyeyi avuga ko Dusengimana Vincent yaherukaga mu rugo mu kwezi kwa gatatu akamubwira ko aba mu kigo atemerewe gusohoka kubera amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Nyuma akaza gutungurwa n'uko yashatse undi mugore ndetse ko bagiye gusezerana akajya kubyitambikamo ariko bikaba ibyusa. Nyuma yuko Dusengimana asezeranye n'undi mugore Manishimwe aravuga ko abayeho mu buzima bubi cyane kuko ngo inzu bubakanye n'indi mitungo ubu yabibuzeho uburenganzira avuga kandi ko n'inzu akodesha imaze amezi menshi itishyuwe kubaho abeshwaho n'abagira neza kugira ngo abashe kurera wenyine abana be babiri dore ko abandi batatu bo ngo bapfuye ngira ngo murabyumva uko ibintu byifashe uyu mugore Grace nuko byamugendekeye yaje gushakana n'uyu mugabo ariko biza kurangira umugabo amusize ajya kwishakira undi mugore agerageza rero kwitambika nibwo abantu benshi babonye aka kantu bakafata nka blag baraseka ibintu biba byinshi ariko nyine buri wese afite agahinda ke yabo uyu mugore afite agahinda ke n'umugabo afite impamvu yashatse uriya mugore kandi yaramara n'uyu mugore imyaka igera ku 9 ndetse baranabyaranye ngira ngo murumva ko ibintu biba bikomeye hano mu buzima bwo kwisi nago biba byoroshye mwatanga ibitekerezo ndetse mukagira inama muha uyu mugore wagerageje kwica ubukwe bw'umugabo we cyangwa uwahoze ari umugabo we ariko bikamupfana ndetse bakaza gukora ubukwe anahibereye abireba Ni Pilot Rwanda rero kubizwanye natwe ukanda subscribe like na share ubundi makuru yo nakagaruka azagenda bageraho buri kanya buri mwanya ukanda subscribe kandi ukora ukazagira ka notification ubona makuru yose uko yakabaye kandi akiri mashya apana kwa kundi ubona makuru amazi gihe ukagira ngo nibwo tukiyashyiraho kandi subscribe kugira ngo uje wirinda ibyo byose ndetse unabane natwe kugira ngo murabizi ko nahandi wasanga makuru nkaya hano mu gihugu cy'u Rwanda komeza ubane natwe stay tuned peace up Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.